urebye dufite umwuka mwiza muri equipe kubera ko dufite twese tuzi intego dushaka dufite tuzi icyo dushaka muri zino match tugiye gukina ziri imbere muri make umwuka urebye umeze neza ku bakinnyi bake bamaze kugera hano icyo tuwe tuba dushaka ni uguhereza ibyishimo abanyarwanda twe nk'abakinnyi batoranyije kuza kubahagararira twiteguye gutanga imbaraga zose nibyo dufite kugira tubashe kubahesha ibyo byishimo icyo navuga ni uko dushaka intsinzi nk'uko nabo bayishaka icyo njyewe nabwira abakunzi ba football mu Rwanda abashyigikiye amavubi bose n'abanyarwanda muri rusange ko bakwitega intsinzi kuko niyo yatumye duhura niyo itumye turi gukora uku nguku niyo dushaka muri makeya uko tumeze njye ndabona abakinnyi bose bameze neza icyo navuga ni ukwitega intsinzi kuko intsinzi zabihari insha Allah kandi rwawe aho wagiye urimo urakina bimeze gute urimo uriyentegra mu buryo bwihuse shaka naramenyereye meze neza nta kibazo kabisa na kimwe naramenyereye ni byishimo kubona ngo yagaruka muri equipe nationale nk'umukinyore wese ukina equipe nationale ni ishema mvuye muri Kenya nje gushaka umwanya wo kubanzamo ntabwo naza nje hano nje gutembera ndashaka ngira icyo mfasha igihugu cyanjye bo mwuka muri equipe umeze neza n'abakinnyi bose bameze neza bamaze kuhagera ndabibona ameze neza ndizera ko match zaba ari nziza cyane